muri kumwe na Pastor Joel prophète umuhanuzi akaba n'umukiranutsi mu banuwe n'abatambose ndakiranutse kubarusha ukiranutse kurusha abahanuzi bose ubwo batambutse ushase vuba nabo harimo ba Aburahamu ba Dawidi ba Salomo by'ukuri abantu bakwibaza turabona ari izamwe ikize hejuru bakurikira amateka yanjye yose nta muntu aca amatwi Petro yaraciye urikumva ubyumvire ha mujye mubyegeranya kugira mbivuge neza mu byumve neza n'abantu bazabikurikira babyumve Aburahamu arongora umuja sindarongora umuja ngewe rero nabaga ngewe ntabwo nkorera imana igenda yanda nakanyamasyo iyo ngiyo muzayigumane imana nkorera ni Dieu ne change pas Dieu roi Yesu naramumije ukunwe amazi gutwa yibonye niko namize Yesu kugira ngo yankuremo keze kumbaga nkapa nange Yesu namize ubitangaza rero ntabwo amumbagamo ntibishoboka ndambura ikiganza naba ati nsaba mwe na Yesu kigende uwo mwanya ni gute wamenya gutandukanya umuhanuzi w'ukuri n'ubukinyoma umuhanuzi w'ikinyoma ribi zaramwifatira reka twongere tubashimire cyane nshuti mukomeje kugenda mukurikira ibiganiro byacu bitandukanye dukora ibiganiro bihugura ibiganiro byigisha ndetse n'ibiganiro bisesenguye byose bigamije kubaka nyine abakristo ndetse n'abanyarwanda muri rusange kuko ari bo dukorera ntabwo ndi njye rero ni inyigisho tuvi mukurikiye ndetse n'isezerano tuvi bikemeza gutya ndashima Imana w'amakuru nanjye ndaho rwose uyu munsi hari ikibombe cyaturikiye ku isezerano tuvi no kuri inyigisho tv ndabona abantu bariho baragenda bagikomanta ibintu byinshi bitandukanye umuntu bita Sarongo rwose abapfumu tugomba kubirukana muri iki gihe aya bapfumu rwose nimba bagenda bakiyamamaza kandi tukaba dufite n'abakozi Imana babamaza Yesu bakwiye rero kurwanya uwo mwuka wa gipfumu mu Banyarwanda ntabwo Imana yamwitabara Abanyarwanda binyuze mu bapfumu nicyo abantu baba bakwiye kumenya bikemera ntabwo turi twenyine tutaza kurambira abadukurikiye uyu mugabo asaba turi kumugira ngo araboroheye niwe wabarashaho igisasu cya mbere nimba ubyibuka nimba ari kuri afrimax niho reka tumenye rero hari abantu bakurikiye ikiganiro ndabizi ko uzwi n'abantu benshi cyane ku mbuga nkoranyambaga ukunda gukora ibiganiro byinshi bitandukanye kandi bigirira akamaro abantu b'Imana ariko hari ushobora kuba aje ku isezerano TV na nyigisho TV ari ubwa mbere ushaka kumenya ngo ninde turi kumwe muri kumwe na Pastor Joel prophète umuhanuzi akaba n'umukiranutsi mu banuwe n'abatambose ndakiranutse kubarusha ukiranutse kurusha abantu bose ubwo batambutse ushase vuba nabo harimo ba Aburahamu ba Dawidi ba Salomo nge ndarusha gukiranuka mbese ubu Imana igarutse mwize yafite intwara kubarusha ndi yakwishimira kuri ubu ugenda bikomera oya buretse gato ubundi njyewe ni ukuvuga ngo ubu hari ijambo Imana yigeze ibwira Dawidi irambwa ati Dawidi ati kuva nabaho mbonye umuntu ukiranuka kurusha abandi ni wowe umutima wanjye wishimiye none kuri iyi si y'igenerasiyo uremeza ko ari wowe ahubwo ni ngiye akabaye iribwirwa ubu ngubu Dawidi yarongwe mu kaburiya anamwica nge ntabwo ndi ndakora ngewe ahubwo ni ngiye akabaye iribwirwa Ehinjye ari ajambo niryanje hubwe hagwe mu buri ya rwose Imana muganije nako iyo kibaho ku bwa Dawidi ni wowe wararibwiwe ni nge waribwiwe prophète Joel ni nge waribwiwe by'ukuri abantu bakwibaza turabona ari izamwe ikize hejuru bakurikira amateka yanjye yose nta muntu aca amatwi Petro yaraciye urikumva ubyumvire ha mujye mubyegeranya kugira mbivuge neza mu byumve neza n'abantu bazabikurikira babyumve ntago ndaca amatwi Petro yaraciye bumva ko ntange ni nyaca nzasa yembabaza ako sinda yacu ubu ngubu Dawidi ari umugore w'abandi aramusambanya arangije aranamwica ntabyo ndakora ibyo ntabyo ndakora igiri cya kabiri kindi nani Aburahamu arongora umuja sindarongora umuja ngewe rero najya nkwasobanura ngewe rero nta n'umuja ndabyaraho umuja ni uvuga ngo uyu munsi aho bw'Imana indebye
yaba ari nge prophète nyirizina ukuri utamangamanga utamangamanga utabivanga nibindi ni nibindi utaraza none ubugiye kuganira neza nyine ndashaka kuza n'ikintu cy'ubuhanuzi turebe prophète wundi ni muntu cyari ko tutarazaho Joel ubundi nko mu minota 5 ndabivaye ibwira abantu uvuye he uvanye he n'Imana ngewe Joel yari umuntu urahanga mu muhigihugu udafite icyerekezo Joel yari umuntu urya rushye unasa ufunguza ibiryo ufunguza kugira ngo buri kuntu arya nabitangura nani iposho iposho ubundi ni bisobanura ngo ushaka kurya rimwe mu minsi 3 ibigo by'umunsi umwe aha kabirya minsi 3 yasi nkunda manu sinayisengera ngewe abasengera manu ibyo birabareba manu zinyira umuntu mazuru nyahashisha kimaka izampa manu izampa ibyanjye ni manu izampa ibyanjye mbifate mbicakire kandi kindi kumbwira ngo nza sinyishaka sinyihanuriramo isimpanurira nzo nza oya ni nonaha urumva sinshaka inyama nzarya amenyo yashizemo digiri na afite kwihamagawe ngiye ni nonaha yongwe mbo ntago mu bantu nkunda cyane profete yongwe ndamukunda mu bapasiteri bari mu gihugu ndabakunda hano profete arimo ngiye nk'abantu nk'icumi cyane bankoraho nkumva nakurikira ibyisho byabo ariko noneho kubera isi ukundi ikoze nabo bafite abamurwanya uri kumva ariko hari n'abandi nabo wagira ngo sinzi icyabazanye njye mbivugiye hano umuntu akaza akiyemera akambara ikoti najugunye umugore ni icyubahiro icyo ahubwo nazi dushake dupfukame tumuvaneho abadayimoni bamuriho bongi abapasi barahari uzabumva hari n'abahindura abagabo bafite inyungu zabo sinzi kubahamagaba isimbizi ngewe rero ngewe icyo mbivuze ngiki rero ko mvuze ngo Joel ni umuntu umuhanuzi udasanzwe papa bitangaza umuhanuzi uko bitangaza aravuga ngo urabona arabyihimbira arabyitekenekera ariko imyaka amaze ibiri abinyemerera kandi n'amafaranga afite arabinyemerera n'imana afite arabinyemerera n'umugore n'abana arabinyemerera n'igihugu kirabinyemerera none Rusizi muri Rusizi niho mvuka ariko bisa nk'aho nahibagiwe ninji 97 mu mujyi 97 ibintu bibiri bajya bavanga abashi bakunda cyane mbona no gusonya biri mbona no se ubuse ziranya amazanya bugogo ninji si yanyuye nyine ngabashi bakunda inyamango n'abagore n'amafaranga none se ungu turi kurera hanga hari etage niyo umushumba ubu niyo umuntu ushaka amafaranga nawe igitego turi gukorera kino kiganiro rero amafaranga nta muntu utayashaka nta muntu ashaka abagore kuko izi zose zifite abagore zose nawe ubwawe ufite umudamu simba kubeshye nawe ufite umudamu buri muntu wese w'umugabo akeneye umugore umufasha merci abaso umufasha gutya yivuze umufasha nawe ari umuyede ni bisobanura ngo uri nuba ngo azagufasha ku byakunanira ko mwese murahuje mufite imbaraga ne yivuze umufasha ntabwo ari byiza gutyo uri umugore mudamu wawe mu rugo nyine rero cyo mbivuze rero Joel ni umuntu wahamagawe ashaka kugira ngo ageze abantu ku mana ntabwo nawe sindi umunyapolitiki ngewe oya ariko simva ko ntari kubikora ako simpana imana yampaye oya yaramwe ugenda ubwiza ubutumwa bwiza abazemera uzabakize abasha nge ubundi nta gitangaza nta mana nta mana nta mana nimba uri umunyamakuru ukaba nta gitangaza imana igukorera nta mana ufite biravuga ngo ndi umusore ndinze saza sindabona umukiranutsi ariko cyangwa ubyago rusabirize igihe umwana wazasabiriza uzabura umunyabyaha barakoreye imana ni ukuvuga ngo ubu abantu bakennye ntibura ko nta mana bagira se bo hari ugukena mu buryo witerereje nk'ubu ngubu usarungu nakurya amafaranga wasarungu ugakena uza wabyitereje uri kumva kuko niba umuntu afata udufi akaturoba hariya akadushyira hariya bo simba itinzo cyane ifi zapfuye akazishyira hejuru agakamera wamushyira dimiriya wakaguzemo umuceri w'abana ejo mu gitondo uzavuga ngo profete ngo njye kugira inama rero abakene njye imana nkorera irwanya ubukene irwanya ubukene kuko sinzi ukuntu naza hano umunyamakuru habwa ahubwo ati nimba ndashoboye nimba ngiye gusenga mu butayu si ubwa mbere mbivuze habwira imana ngo imbe akawunga icyo cy'akawunga ikakinyima ubugingo nibwo buhenze kurusha ibindi byose aho ngaho rero ntabwo mvuze ko bakene
bazabona imana akabakene bakene kujya abanyamavuta twavara aho ubukene hari wamaze ngo digiri mini digiri gukira ni nona di isi bo cyose ni nona nange ni nguko ngendi express ni kubitangaza nakumbwira ngo urabona ngo ubugingo ngo ndabwemera ndanabukorera roho zya mu mubiri muzima ikuzimu nukurira nawe kenyamenyo ndasohora abari kuzimu barungurukayo yo mini fari yabuze uzukuntu bumeze amaso ameze gutyo yo mini fari yabuze iyo wabuze ubwishyu bw'inzu amaso ameze gutyo uri kumva iyo ushaka kuba ikuzimu rero ubukene bukwateka ukajya kuharunguruka bien numva ngo ikuzimu nukurira bayibi bivuga no guhekenya amenyo ndani ibintu kwemera nk'abanyama ku namwe none ikwijuru ni umunezero uri muri fe wuti usubira byo ha watsinzu yawe ni yawe ishambwe mwina saro ari yawe zikundu wishima nk'umugabo mu rugo iyo wabonye menere vari y'umwana zikundu wishima rero nabaga ngo ngewe ntabwo nkorera imana igenda yanda nakanyamasyo iyo ngiyo muzayigumane imana nkorera ni Dieu ne change pas Dieu roi Imana yinshire maze ahinduka Dieu de miracle amina icyo muzasaba cyose mwizeye muzogihabwa mpawe amafaranga mpawe umugisha mpawe icyubahiro ndazamutse nteye imbere ye baba we isi nayifashe prophète Joël ni nk'icyo gitangaza Imana baragukoresheje gikomeye mu mirimo y'Imana umaze ku igitanga gikomeye maze kubona nasengeye umuntu ejo bundi none sinabya kera ahubwo nzamuzana hano bamuzanye bamuvaye kimirongo hano bamuzana ku bamuhetse abantu bo muri karitsiye bari bahari n'amaso yabo baza gushungera rwamwiyemezi kuko bazi ko ndumuntu antuye nkora ibitangaza barabizi abantu bose n'urwaye ushaka ibitangaza hepfo hariya ushaka kunshinyagurira babandi bamwe bari mu ibare watambuka ngo dore ngo uriya ngo uriya ngavura inyatsi urumva bicicupa ngo dore uramugabo uriya ngo yigize imana nyabashaka kugira ngo abapagani nyine ngo uriya ngo nuvura ibintu byose ngo imikoshi ngo imyaka ngo duhatambutse baramuzana ndabwa ati uyu muntu bamukubise dayimoni watura wanshi cara hasi nzuye gutekereza banjye ngo abadayimoni benshi cyane ngo nabo ni umudayimoni cara hasi nzuye gutekereza cara hasi ntuzongere gutekereza bihagarare byose umudayimoni musohoramo muba hari muzima agenda bati no muve kujya mwe ko hari abakozi b'Imana ni mugende n'amaguru mushyimbe ukari hasi mugende n'amaguru mu mugeze ahantu abantu bose bareba amenye ko Imana ikora uri kubyapfuye yagagaye ubucyo ni cyambere ikindi ibyo nakoze ni byinshi nge ninge muntu watangije ivuga butumwa hano kera cyane nkaba nge kuvuga mu masoko 98 mvuga mu masoko hano uri kumva abantu barabohotse nuvuga ngo hari nabanje kuzabegeranya urumva hari n'ahantu umuntu wari wapfuye bien ndagenda njyayo akana byarangiye ndagenda njyayo bati umwana abaye muzima arakize arazuka aba muzima kwebwe no ibyo tubonye rero ako ngewe sinzi kurutsa abantu hoya ibitazuye ngo abantu hebe ngo bebebebe hoya nge byo kubona isente hari umuzimu utera umuntu wava ku sente uriya mudayimoni imana imukurinde va ku mafaranga urumva hari umudayimoni acyoso rero nuvuga ngo urahanagura ikofi yawe ahanagura ikofi yawe uriya muntu niba muguteza uriya muzimu kambivuge banyamakuru bacu nukuri kw'Imana ubugingo zawe ubuze ndi hano ninde muntu utazi kuko iyo ufite isente ugira ibyishimo ninde muntu utazi kuko iyo umwana wawe gutsinda mu ishuri wishima kandi mu ijuru ni umunezero mujye mubwira abantu abantu baba bashatse kuvuga ko nta mukene uzajya mu ijuru umukene hari umukene ufite ibishimbo byiwe hari umukene ufite bodaboda yiwe ntameze nk'umukene wabuze ibishimbo wabibuze wabibuze ngo tuzamuremera nawe yishime nawe agira ibyishimo uzarebe no ku isi y'Imana nta muntu n'umwe urisabira nabi munyamakuru mu byumve mwambaje cyane ntabwo umukene ngewe nta mukene ubaho ufite abantu umukene mu bintu byawe ndi arwana n'abantu ahangana n'abantu
ako igihe azaba ari umukire akaba afite nawe nzamugacira umunsi yishime nawe muheza kandi akomeza nagiye byishimo kandi dukeneye mwishi turunguruke mwijuru rero umuvumo wa mbere ni umuvumo wo kwa muzima bubi umuvumo wa kabiri ni umuvumo wo gushaka nabi umuvumo wa gatatu ni umuvumo wo kubyara abana bamwe imoji umuvumo wa kane ni umuvumo wo guhangana na leta yego uno muvumo ni komeye kushindi yose aha ntabwo byoroshye na gatoya hari umuntu rutse kumbwira giye ubwo mubaye babiri ubwo ndashaka niba tubaza imana hari mu pastor ndashaka kumbwira kumbwira ko ari we muntu w'umukiranutsi uriho none ubaye wa kabiri ariko nge ndiwe nabahaye ingiro nyinshi ahago ni imana itaje kundaka imbere yanyu yabiri kumpe mukira muri kumva igomba kuntaka habikanamvuga neza kuko ndi mu bahanuzi batigeze baca amatwi nkubo yakoresheje ndi mu bahanuzi batigeze basinda nkubo yakoresheje abana abantu baramubona bakumukwikira urukumva nta mwana nyura abana asinda nkwikire Noah nabandi nkunguko ndi mu bahanuzi dari ataragusha ngo bavane ni mwamaso urukumva Samson urukumva kandi ngo imbaga zikunya zikabazaho nge ntago ndirarangusha ngo banshumure mwamaso nge mpora afite imbaraga karemano nahawe n'Imana Samson niwe bazicomuye mu imugirimbo imwizindi ako nge izo yambaye nani izo nkoresha za miracle nge ndumaze bitangaza yego ubwo nti ntashaka kugira umuntu umva arimo kuba guteka va kurimo kwitaka ejo Imana ikavuga ati hari ibindi 2007 bitarapfukamera bye bari inyuma yanjye ibyo 2007 biri inyuma yanjye biri inyuma ntago mbakanye ariko muri ijina se turimo nange ndo mukiranutse yego ike ndumva byano bitoroshye ye ndumva amagambo yashize ivuga sinzi rero turi buhamagara imana kugira ngo izimu tubarize dufite ibimenyetso birenga kimwe ko ya turi abakiranutse ubashije abantu bari mu gashato hariya ninde muntu waba warambaye ibyinda byacitse tugeze kwa bikira ari umudamu haba tuzanajyanayo uri kumva yajyaga nshumbikira nkarariwe akamba kuri kawunga naba nakerewe abana baburaye nkabura bamwita mama yaya ahora nkurikira nawe ahari Imana imuha umugisha noneho yamvanye ahantu yari ndara mu gisengero kidafite umuryango narabaye mu gashato kera aho ngaho niho nakubitiwe ariyo nkababwira ngo nta usenga kina imana izantabara imana yarantabaye ubu ngubu ndarahiye abahanuzi bandusha amavuta abahanuzi bandusha amafaranga abahanuzi gukiranuka nabara muri icyo gihugu byose biva mu bushake bw'imana ikuzamuye ntubone televiziyo yanyu ziri ahangaha mwuka ntubone kugenda kubashi cyane iyo myuka itatu ubusi iyo ubukire oya nibyo bintu abantu batuziho ariko ubukire bwa mbere ntitugira urwango isezerano ubukire bwa mbere ni ukudahangana n'abantu buriya nuwigisha n'umuntu cyangwa ati genda ntuhangane n'abantu genda usenge genda kandi ugire ekonomi uri kumva hari umuntu ujya miliyoni hari umuntu ubona miliyoni ntiwongere kumubona ukagira ngo yapfuye kugira ngo akongera kugaragara yamaze uwo ni umudayimoni ese ejo reka dusubire inyuma gatoya uburi ni ryari wisobanukiye ngo umenye kuri umuhanuzi nyawe ni ryari wisobanukiye nabanje kuri inyuma muri kode dimash ADP kawo umuhanuzi w'abana muri kode dimash mbombivamo nyobora korali ahose aho ngaho nza kuzamuka ndi umwana umungumu ari Imana impaye misiyo aho namenye ko ndi umuhanuzi nuko natangiye kuvuga mu muhanda abantu amhanuriye bagafashwa abakozi bo mu rugo mwe ati muzagiburaye bakajyayo abo mbwiye ngo muzatunga bagatunga abo mbwiye ngo muzahora n'ibyago batasinge bikabaho ibyo byose bituma binyemeza ko nabaza mu rusengero rwanjye kuza gushima ati profete Imana iguha umugisha uri umuhanuzi ufite imbaraga bakanyubaka n'abavanga ituro mpamvu nitanze ituro ntanze nuko uri umuhanuzi wambwiye ibintu bigasohora ni uri umukozi w'iki w'Imana byanyemeje guhagarara nemye kandi n'ikindi no kumvana aho ubukene umudayimoni w'ubukene
byatumye menya kuko Imana ifite imbaraga n'ubushobozi. Ubu burya ushobora guhanuka uvuga Imana wumvanya abandi. Urumva ya Mana urabona Imana yaguha imodoka, Imana yaguhereza inzu, Imana yaguha icyubahiro, uraho gusukanuye ukajya uvuga ibyo wumvanya abandi. Njye simvuga Imana ya Aburahamu, ndavuga Imana yanjye niboneye. Ntabwo mvuga Imana ngo Aburahamu ngo kera, Imana niboneye, Imana iri kumwe nanjye, Imana ikorana nanjye muri iki gihugu, Imana ifite aho ingejeje, Imana inzahuye. Ibyo ni ibimenyetso by'uko nta muntu utora ubuzima bwiza, nta muntu ubukeba ahantu, ubuzima bwiza ni Imana ibutanga. Yabumpaye rero ni umuhanuzi w'igikundiro. Ni ryari noneho wakoreshejwe cyangwa se wakoze igitangaza cya mbere ukakibona? Bwa mbere cya mbere cyari ikihe? Cya mbere nakoze ukakibona n'amaso yanjye. Icya mbere ngiki? Icya mbere ni uko nagiye nani i Bujumbura, i Burundi. Ngezeyo bazana umwana utaravugaga, nta numve. Noneho ati kwakiriye intumwa y'Imana, tiyaje mu gihugu cyacu tuyakire kuri stage. Noneho umudamu amaze kumva ko ndabwiriza ati kumi muri Imana, hari abantu yatumye na profesi azamuka agatute aranshakiye ati sinkurekura. Imana kumbi ifite abantu bayihagarariye, njye nyishakira mu bihuru. Uravanga aho mwana wanjye mushinga ntaye aciye akira ati njyewe akanga umutima wasimbutsemo. Urumva digiri mini digiri umutima usomokamo. Urumva njyewe ubundi abahanuzi bitangaza barwanywa n'abahanuzi b'umubiri. Umuhanuzi w'umubiri acunga umushahara, nta kazi akora. Umupasiteri w'umubiri acunga iki? Umushahara. Uzarenga umubyeyi wacu yatuvuyemo aragiye, ntimuze ahantu avuka itora avukamo ntimurize. Nani uzeho agiye? Padiri Ubald ntagiye, ntiyavutse mu idini bisomye agacupa. Ariko uburyo Imana yamukoreshaga kwese ntawutemera. Munyamakuru ntuwemera wowe? Uriya mugabo yakoreshaga ibitangaza ari umurokore, ari umugaturika, akajyayo ari umudivantisite, akajya kubaka izina ry'Uwiteka. Uriya mugabo w'umunyacyangugu bita ngo abashe. Ukuntu Imana yamukoreshaga bisobanura ngo Imana abaturwanya bose bari hasi yacu, niba abahanu n'abapasiteri basinzira ku ruhimbi, ndavuze ngo nzakwirukana, ntabanza kubaza Imana. Reka ngo Imana se ari umuntu wavuze ngo nasengeye umuntu gute ari ku kinamba hano ndibutse yari amaze amezi atandatu ava, barabizi bose hariya, amaze amezi atandatu ari byo by'abadamu mu mugongo ava ari mu mihango. Noneho baramundangira araza amaze kuba ati profete wakora iki kugira ngo uyu muntu abe muzima? Ndaba ati singewe Yesu naramumize ukunywe amazi gutyo wayibonye niko namize Yesu kugira ngo yankuremo keze kumbaga nkaba. Nanjye Yesu namize w'ibitangaza rero ntabwo wamumbagamo, ntibishoboka, ndambura ikiganza. Ndavuga ati nsaba mwina ra Yesu kigende. Uwo mwanya amaso arakama, ku munsi w'isabato ajya gushima ati ndashimira Imana, hari aho bandangiye, ndagenda akira. Umupasitori ava ati ibyo ni ibiki? Njye pasiteri yankora ibitangaza aramfasha nakize. Mwagiye mujya muzerera mu matorero y'inzaduka muzava ati nimba ari n'inzaduka imyaka amaze imbere yanyu nicaye imbere yanyu nta kintu nkorerwa, uyu munsi nakize nzemeye anyagemo. Urumva rero iyo ukoreshwa n'Imana barakurwanya. Aya macano yanyu nazamuka cyane uzayibona, muzarwanywa, muzabyitegure. Banyamashari ayishari ishari uzabona umuntu umaze imyaka 20 afite cyane iri gufinina hariya, yabonye Imana yahaye umugisha, urikumva? Njyewe mfite ishyaka bitangaza inyuza y'ijambo ry'Imana rya buhoro buhoro kugira ngo abantu bafashwe gusa. Ntabwo TV niyo nkoreraho, niyo rimwe na rimwe nkunjyaho, ariko nkunda kunyuza ibiganiro rimwe na rimwe. Rero bavandimwe inshuti z'Imana, nimureke abayombayomba bayombayombe bamureke bavuge ngo urabona nta butumwa bwiza yazanye, nunzirwa mbumbura amariko saa kumi n'ebyiri urayiga kuri radiyo, ejo uzongera uhige. Ubundi umwana kurimbuka niwe wamuhanido azacaho. Ariko umwana w'ubugingo n'inkuru agatangaza agace ka jeste ati mbonye Imana aza akizwa. Ubundi nimutemezwa n'ibitanga imva Yesu yavuze ati
kugira ngo menye imana neza cyane nge kuyikurikira ngewe narimenye banyamakuru narimenye ndicara ndabata ariko se ubundi ukora iki ubundi umurwayi inkweto zamboreyeho urumva abana banjye mu ishuri niho bafite ibibazo ibyo kurya ntabyo mbwira imana imana ntabwo uri sekaganda ntabwo uri imana y'inzererezi nta n'ukundi uri imana y'impumyi ngeneye umugisha wanjye inyohereza umugisha wanjye sinongera kuzerera mu buzu bw'abandi icyo ni icya mbere inyohereje umugisha wanjye singisera n'abantu batega uri kumva ngo mwampaye lift inyohereje umugisha wanjye imyumbati imwe myiza iryoha yayo indi myiza wumva ngo y'imiryohe umwe uvungukira hano njye nguvana mu murima wanjye yagi ryiza rimwe wumva ngo umuntu yariye inkoko zanjye ya nsina nziza y'inyamunyu kireshya gutyo nyivana mu rutoki rwanjye ndabikora njyewe urumva kujya ejo mu gitondo hazabona mwate ivuga ngo basubira amatura pasiteri ejo yabura mbyimbye amatama reka hazabona mbyimbye amatama uri kumva nagiye guhinga naremeye ngura ibintu by'ibisambu ari mu mwobo ndabigura nabati mujye muhinga hano mushyega imyumbati niyera mupakira imodokari yanjye mu nkwari i Kigali aya magi nakura mugende ejo mu gitondo nashwa n'abanyamakuru bangiye kumbwira ngo urabona ngo amaturo ejo n'abana nayabuze n'umushiha n'abafite umushiha nkababwira nabuze yandi urumva ari umuntu njya guciye kuri ingeso yo kuvuga ngo sizakora imirimo yindi nagiye gusengera umuntu mutegerejeho ikiro cy'ubugari nani kibagabaga ndagenda ngezeyo arambwira ngo imana ibane nawe nagiye kumutuka kubera ubukire kandi namusengeye namuhanuriye ambwiye ngo abona ngo imana ibane nawe nari mfite amafaranga nari mfitemo ijambo ngo ejo uzanyishyura nyirizu umudamu aratwite umuvuge ngo amina umudamu aratwite noneho ndaburara ngiye kumushyiriye mesaje kugira ngo mbone ibirayi umuhanuzi w'umukene azavangirwa ndabitangaje impamvu azavangirwa umuze kubwira ntabwo uzabuzi ko mpanura ugire ngo bizahora umunsi hariganje kuri ari iwawe kubera abuze aho ndyama mfite intege nkeya umpe n'ubwo ari bushyushye ntangire ngo hano imana umuntu gusinzira azasenga ngo dutere mu ijoro niba se byamwishe ibyambaye mu gihano dutere mu ijoro uri kumva nta n'ukuntu uzanangura kuri kamera uzategereje iki uzakore tesite ushaka umanuzi w'umukino ubwire ngo byumve uze hano azava ngo mbatransiporo uri kumva mbatransiporo ndasubiraho n'iki ariko ngewe ibyo simbizi ibyo ntabwo mbizi ibyo wangu transiporo hoya imana yamaze kwishyura ijambo mbaganirije rero hano riva ngo nge mwambajije ngo uri umuhanuzi utangaza ndiwe kuko navuye hasi ndi hejuru kandi ikindi ntagire umuntu kuyambaza ngo wishyira hejuru isi n'ishyira ikuzimu oya niyo imana ivuze iravuga ngo mwana wanjye nzagushyira hehe hejuru mwana nzagushyira ntabwo irambwira ngo mwana wanjye nzagushyira hasi uwo munsi nzasezera ntabwo irambwira ngo uriya mupasiteri ngo ariyemera ngo yishyira hejuru banyarwanda njye si ndi umuhanuzi wishyira ikuzimu njye ndi umuhanuzi wishyira mu hejuru kandi ushaka guhura n'imana no kubahuza n'imana mugatabaga mu izina rya Yesu yes ndi kumva rero twakurikiza ku musozo ariko mbere yuko dusoza udashaka umubwire ni gute wamenya gutandukanya umuhanuzi w'ukuri n'uw'ikinyoma umuhanuzi w'ikinyoma ribi zaramwifatira muturiye muvunika dufite ijisho imana yashyize ku isi hano uzumva umuhanuzi w'ikinyoma uzahita umumenya ubuse umuhanuzi ujya usambanya umwana ubwo ni umuhanuzi umuhanuzi ufite televiziyo zanjye mu kazi kwa televiziyo z'abandi baramufata tu ubuse umuhanuzi wagiye kwirirwa atuka leta ubwo aba yafukwe cya deja kuko ntabwo bivangwa nsigaye mbona na pasiteri biharaje kwirirwa bigize abasesenguzi
ababishinzwe dufite abadepute dufite abaministre dushinzwe n'abayobozi bakagari n'adaso nge nshinzwe kuvana abantu imivumo no kubahesha sente ntabwo nshobora kwabwira ngo ngenze abaha imihanda ngo niba nahangayitse banyegere nimba akazi babuze nzagasinja bakabona nimba amafaranga nzasinga babona imirimo bakora ntabwo nzigwa ngiye nanariza sinzi kwa oya nimba utangiye post tuvemo ngaje nakurikiye ejo nakurikiye nani Frank Habineza Imana imuhe umugisha yavuga ati abashumba nimujye muri posta yanyu kwibuka amana yabivuze urumva twatangiye guta imbaraga n'amavuta uko umushumba araza ngo njyewe ndi kuvugira abaturage undi mwanya ngo ni umuhanzi w'ibitangaza kandi niyo wanavuga kambisubiremo ntugira kasho muzafunga umuntu wabibye ibiryo ahubwo uvuga ngo ndabasengeye abari ibigo by'abantu ribi bafate usenge wowe Imana ikora akazi nawe kwanariza wanariza urumva ntago pasi yari inzira ye ngende umuntu w'ibitangaza bazabinziza ibyo basi noneho nimba wahohotewe nsanga ndahamagara Imana yumva bahohotewe irakurengera nimba wabuze akazi wivuze indi ndungu impamvu nabuze akazi nose ushaka wa undi ukora na hafe abura umugati uhajya mba naramusengera akahajya ngewe urabona ndi umunyamakuru nabuze akazi k'ubunyamakuru noneho njye nkwirukanishe urukumva noneho nkuvugire wowe uhave noneho wahajya mbega iryo sengesho ntiwarisenga ngewe ngiryo senga iravuga ngo mana niwe uca inzira aho zitari mufuhendera akazi hari n'umuntu ukubura aha ngaha akabaho hari n'umuntu njya i Buganda iyo ndiyo umuntu aza agahita amanagura inkweto nta kazi namuhaye imodoka ari iyanjye arya marika wakundi turi muri ambutiyaje uza akantu gutyo ngahita amwishyura kuri esanse zikorerwa haba hari abantu bahanagura akavumbi akozaho gusa umugiceri kandi babaho babaho kuki mwifuza kuko mujya kujya mu nteko mwese mwarundukiyemo nuvugiye umuturage atashinga ishaka ngo amaze kubamenya aha yavugira umuturage yagira hagati ngo nge nshinze ishaka kugira ngo ryemerwe ndabona kidogo nge ishaka mfite ni ryo guhanurira abanyarwanda no kubasengera simfite ishaka rya politike kandi nzasengera nabo ndabasengera nabo kugira ngo tuyobore neza bahabwe n'umugisha mu izina rya Yesu numba ikindi mumbaza nuko rero message kuri aba bantu ba pastor baje bivanga muri politiki yes baduhere message ubu natangiye nabatangiye kwa nabatangiye ubu ndatangiye abona korode we korode yamaze kuba ari kwivanga weguye pasiteri we yatangiye ajya muri nani muri peri mbari peri abona ko none rero ndamutabazi nagerageze vuba aze vuba ave hariya ntabwo ari domene yiwe kuko njyewe sinibasiriye umuntu hoya niyizire vuba dufite ababishwe bakomeye vuba vuba kandi n'ikindi ahubwo muzaduhuze mukore mu kiganza yari kwishyira mu bibazo kuko nutangira gukora akazi k'abadepite muzahangana nabo niba bavuga twatoye dufite hariya abasesenguri turabafite nutangira gukora akazi k'abadepite ndakarabye ntabwo bazihangana kugira ngo bakore akazi ubavangira akazi kabo bazakora tuvugire nawe udusengere nicyo mbazongere mutabazi we murahagurutse kugira ngo umuhanuzi yerekane ukuntu tudakwiriye kuba abanyapolitike biremewe ko dukora imirimo ibiri nk'impyisi yayiraniye ngewe imirimo yanjye ni ubutumwa bwiza ngiyo twamamaje ubutumwa niyo nyungu yacu y'uku inyungu iri aho sinzi ukuntu bivanga bo inyungu ngira bwiye umuntu amubwira ati se pasi umubwize akugize nka meya ntiwabifata akamubwira ati none se imana yo kumpemba harwanira ubumeya ubwo nanjye ni umukozi w'imana imana inyimye imodoka ikanyima inzu nziza ikanyima amafaranga kunywa nk'aya mazi ikanyima kugira ngo nanjye ntambuke ahantu banyubahe
iyo mana se nafuma ubwo ngiyewe nsanga umusaza ngamufukamye imbeti ndakubaho njye usaba kazi kuko ntava ku mana ese pastor ahubwo ngiye ntekereza ko buriya pastor aramutse abaye nk'umuyobozi bishobora no gufasha abayobora kuko yajya bagaburira iby'umwuka akabagabura n'ibyo ubwo ni komisiyo imwe n'ubwiyunge ubwo yakwigiramo niyo abashinzwe ntabwo yajya muri politiki yo kuvuguruza iby'abandi bakoze komisiyo guhuza imana guhuza abantu umwe n'ubwiyunge waba ugiye kuba bishop runiga ibyamuyeho mwayibonye bikengera ngo uyu mugabo twamwumvishe ibyo avuga reka turekere abantu bakurikira ikiganiro bazaduha n'ibitekerezo baduhe n'ibitekerezo nibadusaba ko tumugarura tuzamugarura ndahari ahubwo ibibazo bafite ndahari ndahari kabisa njye wese abapasiteri batangiye kujya muri politiki ndi gushyira akabazo twanzuye kugiye kuzaba butumwa mu byiciro ubu natangiye ni seri a mvuga ati mushake dushimira korode wavuyemo ehe korode yavuyemo mani mwumvisha arahari urumva ejo niwe barabahuje nani na Mutabazi ahubwo ati njyewe ntabwo nkwemera ati njye niviriyemo kera njye niviriyemo ati bitangiye Mutabazi kujya wirirwa uvuga minisitiri w'intebe uri kumva ukwiriye kuvuga inteko ishinga amategeko azagasenga ryari senga ibyananiranye birahinduka azasenga ryari Mutabazi icyo rero ndiza ko mesaje agiye ko mesaje arayumva ntabwo ngiye mwanga namukunda najya umwe gusenga no kureka bakora ibyabo abashinzwe ibyabo njye ndi umunyamasengesho niyo mpano Imana yampaye nta ryo zapfiramo nimbona ngiye ku munyapolitiki nabwo nzabitara ati njye mbivuyemo kwanza ntangiye imirimo yanjye we yanze kubivamo aracyabirimo mbona nto rero numva hari uwatuvugisha ni uburenganzira bwanyu ubungubwo nk'uko namwe mwadukeneye natwe twahageze ariko muri abanyamugisha telefone yanjye purisi 50 787 3832 82 Caprice 50 787 3832 82 Prophète Joël ntago nanga Mutabazi ahubwo ndi kumuhereza uburyo abahanzi bitangaza bakora ntago bivanga ahubwo akora ibitangaza byabo usenge Imana yetu asiri umugisha nkuko twaganiriye Imana nziza mane yo kubahwa uhabwe umugisha uha umugisha ibi binyamakuru isezerano yamamare ija TV uyihereze umugisha Mana uyagure uyiteze imbere ubashyike bose muri rusange nkuko batanyuzeho ubugoryi ibintu byo gupirata bakanyuzeho ibintu bizima ujye ubaha umugisha Mana kandi komeza ubigishe no kuzamuka mu buryo bukomeye mu izina rya Yesu Kristo amen.